uri umubyeyi, iyo wumva amarira ya mama Jay Polly, ya mama Kizito, ya mama Wowe na FPR muratwishe, muratwishe muri interahamwe. Mu mujyi wa Kigali nijoro, amatara yo ku mihanda myatsamyasiriza mu mwijima, bigatuma abantu barushaho gutuza bakanuma. Niyo baba bazi ukuri baratuza, hari igihe ukuri gucecekerwa mu bwoba. Ariko mu ijoro ryakeye hari umuntu watowe asa nk'uwihararutswe. Umugabo twamenye nka Badrama Nkurunziza Ramadani yashyize akadomo ku guceceka. Ntabwo yavuze nk'umuyobozi wa The Mane wa kera twari dusanzwe tuzi, ahubwo yavuze nk'umuntu witeguye gupfa. Yashinje ubutegetsi bw'u Rwanda ibyaha bikomeye, yibasiye umuryango wa perezida, avura imvururu n'amarira y'abahanzi bitabye Imana, maze yita FPR interahamwe. Ese uyu mugabo yaba yarataye umutwe, cyangwa se yaba yamenye isanduku y'ibanga urubyiruko rwinshi rwari rwarabuze uburyo rwafungura? Iyi ni inkuru ya Badrama, urugendo rwo kuva mu nzu y'akataraboneka kugeza mu cyumba cy'ubukene bukabije cyane, kubura amafaranga ukisanga mu bukene bukabije, aho yafatiye umwanzuro wo kujya mu bapfuye ari muzima. Njye Sam W Kiki, niba ugeze hano bwa mbere wikwibagirwa gukanda subscribe. Interahamwe ngo ni Kagame, interahamwe. Kugira ngo twumve uburakari bwa Badrama bw'uyu munsi, tugiye gusubira inyuma mu myaka mike ishize. Icyo gihe izina The Mane yari yaramamaye cyane mu ruganda rw'imyidagaduro hano mu Rwanda. Badrama ntabwo yari umumanager gusa, ahubwo yari umushoramari w'imbaraga. Yagendaga mu modoka zihenze, akambika abahanzi bakomeye, akanabatunga, kandi ijambo rye ryumvikanaga kugeza mu rwego rwo hejuru cyane. Icyo gihe Badrama yari umwana mwiza w'u Rwanda, yashyigikiraga gahunda za leta, yagaragaraga mu bitaramo by'ishema by'igihugu. Ariko nyuma y'ibyo birori n'amafaranga, hari ikintu cyari kigiye gutangira kwangirika. Inkingi za The Mane zatangiye kunyeganyega. Safi Madiba, inkoramutima ye, yaje gusohoka muri label, Queen Cha arasezera, Marina asigara wenyine, maze urupfu rubi cyane rw'umuraperi Jay Polly muri gereza ruba imbarutso y'iherezo ry'ibihe by'izuba kuri Badrama. Atangira kwisanga mu kwiheba, ubukene butangira kumwataka. Isenyuka ry'ubutunzi, ubukene buza nk'umujura. Ubukene ntabwo buza gusakuza, ahubwo buza buhoro buhoro kugeza bugusatiriye. Nyuma y'isenyuka rya The Mane, ubutunzi bwa Badrama bwarayoyotse nk'amazi ashyizwe mu mufuka utobotse cyane. Imiturirwa, imodoka zihenze yagendagamo zasimbuwe n'amadeni n'umubabaro. Inzu y'akataraboneka yakoreragamo anabamo yayoboraga, ariyo The Mane, yarafatiriwe, yimukira mu nzu iciriritse aho bamwe bita muri ghetto. Abasesenguzi benshi bavuga ko uku guhomba ku buryo bukabije ariko kwabyaye Badrama w'uyu munsi. Iyo umuntu amaze guhomba byose n'abantu bari inshuti ze bakamuhunga, agera aho yumva ko ntacyo agifite cyo gutakaza. Badrama rero yicaye mu nzu ye aribuka urubyiruko yafashije, cyane cyane Marina ari gutera imbere, we asubira inyuma, maze ararira cyane. Aribuka abahanzi bagenzi be nka Jay Polly na Kizito Mihigo bazize akarengane nk'uko we abivuga, maze asatira umwanzuro ukomeye, ari wo kuvuga ibyo abandi batinya kuvuga kugira ngo yisabire umugati w'ubutabera, cyangwa se abe igitambo cy'amagambo ye, cyangwa se twongere tumubone kuko yari yarazimye, yongere avuge mu bantu. Kuri live y'iminota n'iminota, Badrama yakoze icyo benshi bise suicide mission, urugendo rwo kwiyahura. Yashyize hanze icyo yise ukuri kumena irya mweru, kwita FPR interahamwe mu Rwanda. Iri jambo ni umurongo utukura rwose, ariko Badrama we yavuze ko interahamwe atari ishyaka, ahubwo ari umuntu uwo ari we wese, umuntu wese wima abandi uburenganzira. Ibi ni uguhindura ishusho y'amateka y'u Rwanda mu buryo butunguranye rwose. Icya kabiri ni ukwibasira Madamu Jeannette Kagame na Ivan Kagame. Badrama yabajije madamu wa perezida uko aryama agasinzira mu gihe ababyeyi nka mama Jay Polly, mama Kizito barara barira. Iki ni igitero gikomeye ku butegetsi. Yashinje ubutabera bw'u Rwanda kuba ubutabera bwo kuri telefoni, aho ngo abacamanza baca urubanza bakira amabwiriza aturutse mu nzego z'umutekano, ngo bityo urubanza ntucibwe neza, ngo umuntu akarengane. Badrama yakomeje avuga ko urubyiruko ruri hagati y'imyaka 20 na 30. Yavuze ko urubyiruko ruri kuzira ibyaha by'ababyeyi babo, rukoreshwa nk'ibitambo, rukimwa uburenganzira bwo kuvuga, bwo gutanga ibyo bemererwa. Aha Badrama yabikoze ashaka gufata isura y'umuvugizi w'ababaye, kugira ngo tumubone nk'umuntu uje kuvuga ibintu twebwe twari twaratinye kuvuga, uri kutuvugira, mbese ijwi rya rubanda, ijwi ry'urubyiruko. Hari abahise bamugereranya na Bobi Wine wa Uganda. Bobi Wine yakoresha izina nka President of Ghetto, cyangwa se umwami w'amageto, kugira ngo ahangane n'ingoma ya Museveni. Badrama rero nawe arashaka kwigira nka Bobi Wine w'u Rwanda, ariko hari itandukaniro hagati y'abagabo bombi. Bobi Wine afite imbaraga z'abafana benshi bamushyigikiye mu buryo bufatika, ariko Badrama we, nubwo avugira mu nzu, ari kurwana intambara ye wenyine. Nta rubyiruko n'umwe rumushyigikiye, kuko bamubona nk'umuntu wataye umutwe, wabaswe n'ibiyobyabwenge kandi ufite ubwigunge kubera ubukene. Ese Badrama arashaka impinduramatwara cyangwa ubu ni uburyo bwo gushaka ubuhungiro muri politiki? Abatavuga rumwe n'ubutegetsi bo barabyishimiye cyane kuko babona Badrama nka hero mushya, ariko abamunenga bavuga ko ari umuntu wagize ibibazo by'ihungabana, depression rishingiye ku bukene, agahitamo gusenya inzu yose kuko asanze atari we nyirayo. Ariko ikibazo kiguma ari kimwe: ese ibyo yavuze kuri Kizito Mihigo na Jay Polly hari ukuri kurimo? Bitekerezeho nawe. Aha rero niho hatangiye umuzuko wa Kizito Mihigo na Jay Polly. Mu magambo ye, Badrama yazuye imitima y'Abanyarwanda benshi cyane igihe yavugaga kuri Kizito Mihigo na Jay Polly. Aba bahanzi bombi bitabye Imana mu bihe bitandukanye, bari mu maboko ya leta. Badrama yavuze ko urubyiruko rwateranywe, abahanzi bishwe, kandi ko ngo ako karengane ubu ngubu kamaze kugera ku muryango w'abantu bose muri sosiyete, cyane cyane Abanyarwanda bari mu Rwanda. Ibi bituma uburakari bwe bwumvikana nk'uburakari bwa buri muntu wese waba ufite icyo yabuze cyangwa se akaba yarenganye mu buryo bw'ubutabera. Badrama arashaka ko amaraso y'aba bahanzi aba impinduramatwara y'imbarutso mu mitima y'urubyiruko. Badrama yafashe umwanzuro udasubirwaho mu Rwanda kuvuga ko umuryango wa perezida no kwita FPR Interahamwe inzira ijyana mu cyerekezo kimwe: kujya muri gereza cyangwa kuva mu gihugu buhoro buhoro ugacibwamo. Badrama yagaragaje ubutwari bwo kuvuga ibyo benshi batekereza mu mitima yabo ariko bagatinya kuvugira hejuru. Ariko se ibi bizahindura iki? Ese urubyiruko ruzahaguruka nk'uko abitekereza, cyangwa azafatwa nk'umuntu wataye umutwe kubera ubukene? Birashoboka cyane ko tuzakomeza kumufata nk'umuntu wabaswe n'ibiyobyabwenge, cyangwa se bamwe bakamufata nk'umuntu koko uvugira rubanda, bakamushyigikira nk'uko abandi muri Uganda bashyigikiye Bobi Wine, ariko ntawe tubyemeza. Inshuti bakunzi bacu, iyi ni inkuru ikomeye kandi irimo ibice byinshi cyane. Badrama yambuye ubusa ibyumviro bye, ashyira u Rwanda ku gasozi. Ese ni umuvugizi w'ukuri cyangwa se ni umwihebe wabuze byose maze ubukene bugatuma arenga umurongo utukura? Tubwire utekereza mu bitekerezo byanyu hano hasi muri comment. Kora subscribe kugira ngo tuzacikanwe n'ibindi bice bikurikira, kuko tugiye gukurikirana niba Badrama agifite umutekano cyangwa se niba hari icyo inzego z'umutekano ziri kumukoraho. Ibi ntabwo ari drama isanzwe ya Badrama na The Mane, ahubwo ni inkuru y'ubuzima n'uruvu. Mwakoze cyane. Yeni Samu Double Kick.